kuri Precision TV nongere mbaha ikaze mwese aho mudukurikiye muri hose aho mbifuza kugira ibihe byiza ndetse no gukomeza kugubwa neza aho muherereye hose diaspora hanze y'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange kuri Precision TV nko mubimenyereye tugatoyageza kubagezaho amakuru agiye atandukanye ubuhamya bw'abantu bagiye batandukanye akenshi tugamije kwigira ku nkuru z'abandi tugamije gukuramo isomo mu by'abandi babashije kunyuramo kamune niyo nawe ushobora kureba kino kiganiro ufite wenda nk'ibyo uri kunyuramo bitoroshye ukabona uko abandi babigenje cyangwa se ukabona ko harimo n'abandi babinyuzemo ururuge isi ni urugendo ubuzima ni urugendo bya bibaho ko umuntu atamera neza bya bibaho ko umuntu bitagenda neza buri munsi ariko ni byiza ko umuntu akomeza urugendo ndetse agakomezwa n'abandi bagenze muri urwo rugendo agerageza kwerekeza aho nabo bari kugeza cyangwa se agerageza kubikora uko nabo babikoze akaba nayo mpamvu uyu munsi turi kumwe n'umubyeyi mwiza cyane ugiye kudusangiza ubuhamya bwe atubwira inkuru y'urugendo rwe atubwira inkuru y'ubuzima bwe ndetse tunarushaho kukuramo amasomo ndetse no gukuramo uburyo twakwitwara mu buzima bw'urugendo mwiriwe neza uratangira utwibwira utubwira amazina yawe utubwire aho ukomoka ndetse byose murakoze cyane abadukurikiye njyewe nitwa Tuyishimire Vestina ariko abantu benshi banzi ku izina rya Mama Queen ndi umubyeyi mfite abana bane mvuka mu karere ka Rwamagana iburasirazuba ariko ubu ngubu ntuye ikavuga yego nishimiye kubana namwe muri iki kiganiro Imana ibahe umugisha tuguhaye kazi Mama Queen yego murakoze cyane yego none watangira utubwira ese Mama Queen ni muntu ki yabaye Mama Queen ryari ngira ngo ibyo ngibyo n'izina wahaye kubera umwana witwa Queen ufite none ugiye kutubwira inkuru y'ubuzima bwawe se wavutse mu bana bangana gute waje gushaka ryari ungana gute byaje kugenda gute murakoze cyane njyewe nitwa Mama Queen nk'uko bivuze niwe mfura yanjye nababwiye ko ndi umubyeyi w'abana bane wa mbere ni Queen niwe mukobwa mfite wenyine abandi ni abahungu umuto yafite imyaka ibiri abandi barimo hagati umwe afite irindwi undi afite itanu rero ndubatse nyine nk'uko nabivuze mfite umugabo Imana yashimye ko nanjye muri maze imyaka cumi n'ibiri nubatse kuko nakoze ubukwe bibiri na cumi ubwo rero ndashimira Imana yuko uyu munsi ndi muzima ndashimira Imana yuko numva ngihumeye kumbwa abazima kandi mfite umuryango kuko impamvu mvuga gutya hari benshi abo twiganye abo tungana abanduta bagiye basenya mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko mfite ishimwe ku mutima wanjye ko nkiri mu muryango wanjye kandi numva utekanye umeze neza rero Mama Queen nuwo mvuka nyine Rwamagana dufite mama mfite n'abandi bavandimwe tuvukana ngende umwana wa kabiri mu nda y'iwacu yego hanyuma Mama Queen yaje gushaka ryari yabaye Mama Queen ryari yego nabaye urakoze cyane nabaye Mama Queen nyine 2011 nibwo nabyaye mu kwa cyenda ariko ubukwe nabukoze 2010 mu kwa 12 rero nari mvuye mu ishuri urabyumva nari mvuye mu ishuri nari narize secondaire Pyongyo iburasirazuba igiye kiza kugera rero 2010 nubundi ngira amahirwe mbona uwo twubakana urugo ndubaka watangiye umbaza uti Mama Queen ni muntu ki wabaye Mama Queen ryari utubwire udusangize ku buzima bw'urugo rwawe mu by'ukuri n'urugendo njya nkunda kubwira urubyiruko nkababwira nti kuko njyewe njya gushaka nari mfite intumbero y'ikintu bita urugo nagiye numva mpinduye nyine ubuzima nkumva na hantu nzishimira nkumva na hantu nyine kuko twajyaga twumva mu nsengero batubwira ati urugo ni ijuru rutoya nanjye numvaga ngiye mu ijuru nk'uko nabyumvaga cyangwa nabona abageni babasezeranya nkabona ni ibintu byiza cyane ariko ngenda mvuga ngo ngiye kubaka umuryango na n'uyu munsi ari cyo kintu mba nsaba Imana ngo igume inyubakira umuryango kuko ntabwo ngiye ndi mu bantu bifuza gutandukana mba numva nagiye kubaka mbishaka nubwo nahuriyemo n'ingorane zitandukanye ku rwego rukomeye ariko numva umuryango wanjye nkiwukunze wenda muri zo nahuye n'ibibazo byinshi ndi umugeni w'ibyumweru bibiri na nagize igihe cyo kurwara sinamenye ikintu ndwaye tukajya tujya kwa muganga bakabura ikintu ndwaye ariko kuko nari narasamye bakagira ngo ni umubiri utarakira gutwita nyuma rero bibaho nguma kugenda ndemba mu minsi mike bigeze nko mu mezi atandatu umubyeyi wanjye aza kumbwira ati bona ndembye nyine abona ko nta bundi buryo bundi buhari aravuga ati uyu mwana bashobora kuba baramuroze nyuma y'amezi atandatu naje kumara ayo mezi atandatu kwa muganga barabuze ikintu ndwaye
hanyuma umubyeyi aza gufata umwanzuro abona yuko ndembye ansuzumisha uburozi kuko yabonaga bidasanzwe urumva nari ntwite kandi ubundi umuntu ugira ibibazo by'inda kenshi nago birenza amezi atatu ane kandi kwa muganga nta kibazo bambonagamo kidasanzwe ubabara gutewa bagumeze gute no kuvuga ngo nababaraga munda ku rwego rukomeye nababaraga munda harandyaga ku rwego rukomeye nkaribwa munda sinsinzire kandi nkananuka nka umubiri ukagenda utakara utakara kandi ntabuze icyo kurya ntabuze icyo kunywa ariko ndushaho kuremba ubwo rero nubwo baje kunsuzuma basanga nyine barandoze bundi urugendo rw'urugo rwanjye muri iyo myaka 8 habayemo ibintu bitandukanye icyo gihe baransuzumye basanga bandoze uburozi bwo munda ku buryo umuti bampaye umuti wo kunywa nkazajya nduka inyama inyama z'amaroti nyine nkaruka ibintu by'inyama ibyo biza kugeza igihe birakira bivuga nsa nk'uwihuta nyuma haza gukurikiraho ibindi bandoze ibintu bigiye bitandukanye hari igihe bandoze ibyo mu ruhu mu mubiri gutya hakajya hagendamo ibintu bimeze nk'intozi mu mubiri wanjye wabutuje hakazamo ibintu bimeze nk'imyorogo turumva ibyo bintu bikuyendera rimwe icyarimwe mu mubiri ntago wishimaga ngo ubone ngo urashima hehe kugeza ku rwego nyine twa banchimishaga mukushi hari igisokozo kitwa mukushi nicyo bakoreshaga kugira ngo mbashe kumva wenda byoroshye urumva uri bwa kumubiri ugerageza kwishima nange rero niko byagendaga bakoreshaga mukushi baje kundoga baruga igice cy'umutwe njya mbivuga cyane igice cy'umutwe uru rurimi rurasohoka ruvayo mu mazuru azamo ibintu bimeze nk'ibiti amaso avayo mu byukuri ndagenda ndazinga mamera nk'agahinja ku buryo nta nibiro 30 byari byo byose nari mfite nari muto ku rwego narazingamye baranyogosha umusatsi ntajya nihagurutse ahantu ndi ubundi aya mateka n'amateka njye nsubiramo nkumva ibihe byanjye byashize byari bibi cyane kuko n'ahantu nabashaga kuba wansiga ahantu ndyamye kenshi umugabo yakundaga kuza akanjyana nko kota izuba akanjyana gufata umuyaga wo hanze ariko ubwo muri urwo rugendo nsubinyuma gato yuruka ko naje kubyara umwana w'imfura nyine nageze aho ndamubyara ariko umubyarira muri ibyo bibazo nabaza kugira ikibazo ku mezi ya 3 nitwagoma kubana kuko nayo bahise bamwangiza biba ngombwa ko hari famiye yitangira kumuturerera baramutwara yaje kugaruka afite amezi 9 wabyaye ukiri muri icyo kibazo cy'uburwayi cyane abana bose mfite uretse wenda uwo nonsa ubu ngubu ugize imyaka 2 abandi bose nababyaye mfite ibyo bibazo bitandukanye kuko harimo n'uwapfuye 2016 mu kwa 9 harimo n'uwapfuye rero ibyo bimaze kuba nararembye n'ubundi ibyo by'umutwe ibyo bintu byanshingaga mu mazuru ibyo ururimi nta kintu naryaga naki kugira ngo bame ikintu bafataga ikiko kigiza ururimi umugabo yabishobora akaba yafata nk'umuheha akaba ari wampesha byari ubuzima buruhije bugoye yansiga nk'ahari umunsi njya nibuka ubundi muri ibyo bintu byose arutuntu mba ngenda nibuka nkavuga n'ahantu Imana yarandengeye ya yigeza ansiga kuzuba ndimo kota kazuba atiri mukagiye gushaka ibintu agiye agarutse asanga imvura yaguye iranyagira ntago nabashaga kwikuraho nicaye iranyagira imivi ntembaho ibitaka biraza aje nyina asanga nabaye nabi no kuvuga ngo ubwo buzima bwose bwari ubuzima butuma aho ndi ntahava kandi ntaka kandi mbabara ku rwego rukomeye n'ubuzima nabayemo tukajya turyama twatugigera kurira ukajya kumva inyuma y'inzu hari iruka ibintu ibijangwe byinshi kumva imirindi y'injangwe zirira nk'impinja nabanje kujya mbyumva ngenyine bishyitse aho nawe aza kuzajya byumva ubundi ukajya kumva ku kabaraza ko kuri saru ukajya kumva hari imisake nziza zirimo kubika byari ibintu ubona ko ari imbaraga z'imyuka mibi uretse ko ari nabyo nshaka kubwira abantu bajya badukurikira usanga abantu benshi baba bafite ibibazo yakumva uvuga nk'icyo kintu akavuga ni ibintu muba mubeshya n'iki ariko umuntu yataragera muri icyo kibazo nago mwaganira ngo abyumve ibyo bintu rero byaratugoye cyane kuko ari ibyo byararaga byirukanka byadutezaga umutekano mukeye ari ibyo byararaga bivuga ku kabaraza byadutezaga umutekano mukeye twarabyukaga ugasanga nko mu mbuga ku mayesikari ugasanga umuntu yazanye nk'inyama z'amaroto araziharunda nziza agereka ibindi bintu bimeze nk'umunyu ugasanga ibintu bira esikariye ziruzuye ukibaza nk'ikintu umuntu abashaka bikakuyobera
ejo ukongerwa kubitana n'ibindi harugiye niyororera gudutungo tw'umwana ubukwavu na girango muze gatoya ngasanga ubukwavu babo baze babuhinduye inyama bidandagaje aho mu gikona maraso bayasizana hose nakwihingira ikintu nigeze guhinga inzuzi zirera nje nsanga bazitemaguye ibisate byuzuye umurima ni ukuvuga ngo hari igi umuntu ahura n'ibintu ukajya wibaza uti se ibi bintu bivahe bikorwa nabande ese ibi bintu bizagenda bita ariko ndashimira Imana ko nyuma y'icyo kintu y'ibyo bindi baje kumfata none iki gice cy'amaguru ari nacyo cyangoye cyane amaguru kuva hasi mu bworo bw'ikirenge kugera mu rukenyerero ahantu hose hari urugingo twaba twicaranye ngurutse twa tuganira ukajya kumva kumva ni nk'imashini zirimo gusya ukajya wumva ibintu bikocakora na bikocoka mu magufwa Imana iza kumfasha igihe kimwe ndembye numva ubuzima bwanze haza kuza umudamu kunsura amaze kuza kunsura numva ubuzima bwari bundembeje pe numvaga ngeze ku rwego ntashobora kuko narebaga igihe nahereye ibyo byo mu nda sinakubwira amezi nabirwaye ibyo ngibyo bimaze gukira haza ibyo byo kwishima haza ibyo byo by'igice cy'umutwe haza ibyo by'amaguru mana numva birarambiranye numva ubuzima buranze uwo mubyeyi aje kunsura ndamubwira nti rero ndababara kandi ndumva bimeze nabi igiceri cya 50 ndamubwira agenda ugura urwembe uzane urwembe aragenda ararugura mwerekana mu cyumba ndagenda ndapfukama nkajya mubwira nkatiraho arankatira mu mugongo aho numvaga ibintu bindya hose azana ivu ryo muziko ndamubwira agenda uzana ivu ararizana turishyiraho ivu rirandya ariko ndashima Imana ko nyuma byarakize byarahagaze nago nongeye kugira kuko ibyo bintu by'amaguru bindya nago mu nzu habagamo intebe bari barazirunze ngiye nkora nirirwa nirukanka nkahera kuwa mbere niruka umunsi ukira kugira ngo nibura nkore muvoma ne kuribwa cyane iyo nicaraga byaramekenyaga ku buryo kuruhuka byasabaga ko nshuri ku mutwe mu ntebe noneho bakanzirikisha igitenge bagahuriza inyuma noneho umuntu akaba yajya kumagura akajya yakoresha muvoma kugira ngo ntaguma kuribwa cyane bwari ubuzima rero bugoye hari igihe kimwe twabyutse ariko nari nabibonye ninjoro hari ukuntu njya ngira inzozi kandi inzozi zanjye zikaba impamo hari ukuntu narotaga nkabona nk'ahantu hatabye ikintu nkabyuka nkagenda nkagitabura nk'ama esikariye yacu imbere bari barahatabye imyenda yanjye y'imbere ibohesheje imbarasasu nza kuryama ndabirota gutya mu nzozi bukeye mbwira umugabo ndahacukura ndabihakura ubundi ikindi gihe nza kubona nanone abantu bari barashyize umusatsi wanjye nawo ku giti cya gereveriya cy'abagahantu mu ntanzi z'urugo nabwo ndabibona gutya ndyamye bukeye nabwo turajyana isuka ndamugafata isuka tugende turagenda turahakubita ibintu mbikuramo ni byinshi bagiye bankorera muri icyo gihe twabaga iwacu iyo iburasirazuba igihe kiza kugera rero tubona birarambiranye sinzi wenda abadukurikira benshi bemera Imana bemera gusenga bemera kwa muganga buri muntu wese agira imyemerere ye ariko uyu mwanya njyewe nicaye mvuga yuko Imana ishobora byose kuko ndabyibuka neza njya kwimuka iwacu haje umugabo aturutse Rubavu niwe waje aduha abwira umugabo wanjye ntabwo yarazi iwacu ariko yaje kuri niba navuga ngo ni kuri mapu y'Imana sinzi ko we yaje Imana yamweretse ahantu kugeza aho dutuye araza arakomanga turamukingurira tubona ntitumuzi muri karitsiye atubwira haturutse ariko ahita abwira umugabo aramubwira ati rero bitarenze iminsi itatu ukuri umugore wawe n'umwana hano kuko uko bimeze uko ariko kose ushobora kuzahamba aba umugore n'umwana wawe mu minsi itatu bagomba kuba bapfuye kuko bimeze nabi ntago twatindiganyije muri iyo minsi twashatse uburyo bwo kwimuka turimuka tuza kwimuka tubanza ahantu nakoraga za rubona na mbona ntibikunze nabwo kuko nabonaga n'ubundi bya bindi nasize bikinkurikirana nza kugira amahirwe mbona uburyo bwo kuza ikabugaho aho ndu bungubu urumva nahageze 2014 kugeza uyu munsi nari nzi ko ningera ikabuga wenda bizagabanuka ariko nibwo byabaye bibi cyane nibwo byabaye bibi ho habaga ibintu ukibaza izo mbaraga ukuntu ziteye bikagushobera ari umunsi byonyine nabyutse mu gitondo ndicara ku rubaraza ndimo niborosa kugira ngo tukarabe tujye gusenga
uko nakicaye n'igikombe na brosa adasinongera kuhahaguruka mpera mu gitondo ngeza ni mu masasa basamunane abagiye gusenga baraza basanga nkicaye kuri rwa rubaraza nta muntu ushaka kwamagurutse ta wagira ngo nyine nafatanye n'igikuta izuba rirahankubitira mbese nagize ubuzima bugoye icyo gihe hari umunsi twari turyamye kujya kubona ukabona nko kuri print y'inzu ukabona umwobura urimo kuvama ibintu by'amasazi binini cyamara kugwa kigarambura amabaho ukagira ngo nikivumvura sinzi niba ikivumvura ukizi ariko ibyo bintu umuntu ashaka kwibaza ngo ni ibiki ariko ni imbaraga mbere kamvuge gutyo ni imbaraga mbi hari imyuka mibi itera abantu badukurikiye babyumve ushobora kuba mu buzima bukakubabaza ariko ukibaza ngo mbese ibi bintu ni ibiki ndakangurira abantu kujya basenga ariko kandi bakanivuza kuko nubwo byari bimeze bityo nge twajyaga no kwa muganga kuko nkubwo bamaze kundutse ibyo mu nda hari imiti yo kwa muganga nagombaga kunywa n'ubundi kugira ngo nongere mere neza nyuma rero uwo mugabo amaze kuva mu rugo twafashe umwanzuro wo kwimuka nibyo nakubwiraga twimukira ahantu hitwa Irubona nza kugira amahirwe nza ikabuga nje ikabuga nibwo nakubwiraga ko byabaye bibi niho nahuriye n'ubwo buzima nkajya nicara simpaguruke twaba turyamye ukajya kubona ukabona inzi pfupfunyutsemo ibintu munsi bimeze nk'ibivumvuri nyine cyarambura amababa ukagira ngo ni ikivumvuri kandi yaje ari isazi bitavuga inzi kuzura ukayoberwa uko ari byo ibindi bikaza bikanjundamishuka nkananirwa ku kuko byaje kabiri umunsi wa mbere byaraje ndi kumwe n'umugabo ubwa kabiri biza yagiye mu kazi noneho ndangije kuva bije ndi ngenyine nahise nsa nk'ucecetse sinongeye kuvuga mpera mu gitondo ngeza nimugoroba ubwo ahubwo mfatwa n'ikintu kitwa guteka njya mu gikoni ikintu cyose cyari mu rugo nagitetseho neka ibikoma neka amata neka icyayi ndateka ibiryo umuceri ndateka ibitoki ndateka amasosi kandi sinanaryaho kandi sinanagaburira n'abana mbiterekeranya gutyo nari mfite akana k'agahinja ntabwo nitaga ngo karize nari mfite uwiga muri gardien icyo gihe aratahaje asanga simvuga ndasa nabi sinoze muri make numva nyine ubwenge bwari bwamaze gutakara icyo gihe kiza kurangira nyine nacyo birakira biragenda nyuma nanone nza kugira ibundi buzima turi ikimirongo nari mvuye mu mujyi ndi muri gare tutonze umurongo gutya aka kayaga kajya kaza kagashyura urusinzi niba mu kazi hari ukunantu nkahariya cyangwa ahantu hatari ikintu umuyaga ushaka kuzuga kusanya ibintu byose bihari ukabitwara mu kantu kamwe ukajya ubona ari akantu kagenda karaje muri gare kimironko mpagaze ku murongo kaza kizinga karaza kajya kuri njye kagiye kuri njye imyenda yose njye ibyo nari nshigatiye mbikubita hasi kuko byazamuraga imyenda ndwana no kumanura imyenda uko kagira nzamuye imyenda ariko njye kumva numva mu mutwe ibintu biracanganyutse nareba abantu nkabona abantu ni benshi nkabona bikorwa bibaye byinshi nareba imodoka nkabona imodoka noneho ziragaramye nkabona amapine ari hejuru mbona ibintu byose bindutse akavuyo ubwo kuva umwanya mita nceceka sinongera kuvuga ariko ubona ko ubwenge butakaye umudamu wari undi inyuma n'undi imbere baravugana batari ku uyu muntu agize ikibazo uyu mudamu agize ikibazo bankura mu murongo turagenda banyicaza ahantu ndabanza ndatuzaho bamvugisha nkumva ariko simbashe kubasubiza mu by'ukuri ntabwo bari bazi ngo nashye uretse kubona gusa ndi ku murongo w'ikabwa bagumanye nanjye umwanya uciyeho baza kumfata amaboko dusubira mu murongo tujya mu modoka tugeze muri kabuga iwacu muri gare duhura n'umumama w'umupasiteri wacu barasuzanya nyine nanjye ndamusuza ariko sinavuga aravuga se mama kwini ameze ate ko ndeba ntazi ukuntu ameze baramubwira ati uyu mudamu ararwaye ahubwo se uramuzi aramubwira ati ndamuzi niwe bamumpaye baramubwira ati mujyane mu rugo twe ntituwazi tumukuye kimirongo byamugendekeye gutya nyine baramusobanurira umudamu anjyana mu rugo nsanga umugabo wanjye icyo gihe nari mfite ikiganiro twari bujye kuri otantike icyo gihe hari hagikora yoroyi twe dufite ikiganiro hari amarushanwa twe twarakoze ibijyanye no kuririmba kuko mu buzima busanzwe ndi umuririmbyi mu ndirimbo z'Imana mu makorali ndi umuririmbyi w'indirimbo za gakondo nkunda kwikoreshereza mu bukwe cyane ariko nkaba n'umuririmbyi ku giti cyanjye z'indirimbo zisanzwe zihimbaza Imana noneho rero twe dufite amarushanwa twe twarakoze nk'abaririmbyi ubwo bwari buke turi bujye kuri finali mfitanye ikiganiro n'abandi bana twari turi kumwe icyo gihe
njyewe njyaye ariko ari uguhatiriza kuko sinigeze mbasha kuvuga urumva ibintu byari byambayeho nangaga kwica gahunda ngo nta nareka kujyayo ariko mu byukuri ntacyo byamariye kujyayo ariko bwarakeye buke mbasha kuvuga nubwo bitari neza njya gusoza amarushanwa yanjye sinabasha no guperforminga neza kubera ko numvaga nta mfite ibibazo byinshi mu mutwe ibyo byose ni imbaraga zagendaga zinkurikirana zinkurikirana aho nabanaga na musaza wanjye tukaryama gacya mu gitondo tugasanga afite imishana ngo 9 3 munsi ibere murindi no hepfo ku mukono umwana akibaza umuntu warayamo amukeba tukabibura ibyo byose rero hari umuntu uba yumva ari ibintu bitabaho mu byukuri ntabwo kuba ndi kuri mikoro mvuga ibi ngiba ari kugira ngo ntere abanyarwanda ubwoba cyangwa se mbwira abantu ibintu bitabaho ndashaka kubwira abantu bari mu buzima nkubwo hari umuntu wa mu buzima akayoberwa ibirimo bimukorerwaho hari uwo mu buzima ntiyumve ko ibyo bintu bijya birangira njyewe byabaye birebire gutyo nza kugira inda 2015 mu kwezi kwa kabiri nza kuba mfite inda y'umwana wanjye wari wakabaye ari uwa gatatu iyo ndabayindogeraho nimvuga gutyo iryo jambo mba numva abantu baritsinda bagira gute njyewe ndabizi ko abarozi babaho barakora mu byo bakora ariko ikintu nshimangira nuko nabonye Imana ikiza umuntu akongera akaba muzima nge nta na rimwe nigeze numva muri ubwo burwayi nta na rimwe nigeze numva ko nzaba muzima bwa kabiri ni umuntu yageragezaga kumumuriza numvaga ko nzabaho ariko nkabaho ndi gisenzegeri mfite ukuntu hari ahantu hanjye hatuzuye ku buryo nibazaga n'umuntu yambazaga se ubyarute bigenda bite ubishoborute ariko uyu mwanya ndagwamiriza ko mbyara neza abana banjye nta muntu ujyumbaga nta stress yo kuvuga ngo nagize indira nkoroga oya ibyo bintu rero byambereye isomo ndavuga n'Imana igerageza umuntu kwishaka igimu nyuza mu bihe kwishaka bitewe n'urwego ishaka kukugezaho cyangwa se bitewe no kugira sinzi no muri bira tujya tubisoma ibya yubu ku byamugendekeye buri muntu wese muri isi wahoze ubitubwira buri muntu wese muri isi abafite isomo rya nimo yiga ritandukanye n'iryundi ryanye n'iby'ubuzima ubwo rero nari ngiye kukubazaho ngira ngo muri ubwo buzima bukomeye muri urwo rugendo rw'ubuzima bushaririye byageragaho se bikarekera wahita ako kanya ko kwenda kubaho ubundi buzima busanzwe kugeza ubwo usama kugeza ubwo ubyara ukita ku mwana byageragaho bikarekera bikongera bikagaruka byabaga bimeze gute njyewe ubundi mu buzima bwo kuva 2010 mu mpera z'uko kwezi kwa 12 kurangiza imyaka 8 2018 nta na rimwe nkubwira ngo nigeze mba muzima agahenge navuga ni ka kandi kumurwaye wumva wijajaye uyu munsi ukabasha kunywa nk'agacyayi utabibashaga ariko nta munsi n'umwe nigeze mba muzima ngo mvuge ngo ndi muzima kuko sinigeze numva nahoraga mbaza umuntu ufite umutwe muzima abayumva meza ati nahoraga mbyibaza nkabaza n'abantu bansura ariko ubundi umuntu ufite umutwe hazima amerade nkahora mbaza ariko ubundi umuntu ufite munda hazima hatarwaye nkibagirwa ko nigeze kuba muzima ese umuntu ubundi ubayeho afite inyama nzima amerade ese umuntu wumva atababara ubundi nahoranaga ibibazo bitandukanye iyo byabaga bituje gutya gakeya hahitaga haza ikindi ntabwo mu myaka 8 nigeze ngira amahoro na makeya ubwo rero muri iyo myaka nyine nibwo nakubwiraga nagize ninda y'uwo mwana imbere nditeye ubwoba indanyiviraho kuva ari no kurangiza amezi 6 tukajya tuva mu rugo ndembye tukaza hano kwa Nyirinkwaya tukaza meze nabi twahagera tukabwira muganga ikibazo mfite agasuzuma yarangiza akabura ikintu gitera kwa kuva nkagenda muri dusha kambwa ati hindura ibintu byose nkahindura nkicara tugategereza bikagira gute ntagira ikintu yongera kubona tugakata tugataha twagenda twa tukigera kimironko tumanutse dutashye nkongera bihora gutyo biza kugeza igihe nabyo birijyana twarayobewe ngo nibiki niho havuyemo rero uwo mwana wapfuye kuko uwo mwana kuva mugize ni umwana utarigeze akina mu nda yanjye ni umwana ntigeze inda yarakuraga nk'ibisanzwe ariko sinigeze numva muvo maze nk'uko numviza abandi bana ngo wumve umwana akina wumva atembera iyo nicaraga numvaga yicaye naryama ukagira ngo nibuye bimwe nuko twibaniraga ya
bibiri kwinyemerera nkubaze ikintu kibazo kimeze nkaho ahari ngira ngo abantu badukurikiye babashe gusobanukirwa neza ibyo turi kuba cyangwa se ubuhamya bw'urugendo rwawe aho batubye kutigeza ugira gahenge na rimwe muri icyo gihe cyose wamaze mu rushako rwawe icyo gihe cyose wamaze ukimara kubona ibyo bazo byose bwo buruzi bwose umuntu akabaze se watwitaga gute byagendaga gute n'ubwo nari nkubajije byarizanaga se byabaga ari bisanzwe byabaga bimeze gute gutwita se gutwita gutwi urumva icyangombwa ikintu cy'ambere cyo njya nshima nkunda kugaruka ku mugabo wanje umugabo wanje ajya byumva kenshi iyo ndi kuri kamera iyo ndi ahantu hose magaze n'abavuga ubutumwa n'abavuga iki mitama agaciro umugabo wanje kuko ubuzima magaze mu uyu munsi hari pati nini ni wifitemo uruhare kubera ko muri ubwo buzima bwose twabayemo ntabwo yigeze abakure yanjye ntabwo yigeze andeka kuko nza abantu benshi bajya bagira ibibazo by'uburwayi aba bumwe butandukanye ugasanga abo babana barabataye cyangwa babahaye nk'akato ugasanga ntabwo ashobora kuba yamwegera nuko uvuga ngo kubyara n'ubundi nukubera ko umugore n'umugabo baba ari kumwe ntago rero kuba narindwaye gutyo hari igihe ushobora n'urugero ntago narindwaye mu mutwe rekamvuge gutyo ntago narindwaye uburwayi bwari gutuma wendi ibyo bitabaho kuko naratwitaga nabaga ubuzima bwo mu rugo nk'ubundi wenda ibyo ntari nubwo nababaraga ariko nago bivuga ko haburagamo umunsi umwe cyangwa ibiri nshobora kuba gakeya mfite agahenge gakeya ku buryo ibyo nakora bitananirwa gukoreka rero narabyaye mbyaramo urumva imfura yanjye nayisamye nkigerayo mbyaramo umwana wa kabiri uwo wa gatatu arapfa nyuma y'uwo wapfuye mfite abandi bana babiri urumva kubyara byo nago nanjye nakubwira ngo byagendaga gute ariko ubwiyo byabaga nyine naratwitaga kuko sinzi hariho n'ikintu ntajya nkunda kuvugira hano kuri kamera ariko hari uburyo bwanjye nzi Imana yagiye indengeramo irandengera ubundi ku rwanjye ruhande iyo nkurikije ibyo bintu byose n'ibimenyetso nagendaga mbona nibyanyemezaga yuko ntashobora kuzabyara n'umwana n'umwe ni ibintu nabonaga nkabona bidashoboka nkabona ntago bizakunda ariko mbyaye wa mbere nkabona uwa kabiri nkabona iki nabonye ko ibintu byose Imana igiye ibishobora niki cyatuma gutekereza kutazabyara umwana n'umwe icya mbere nubwo buzima nari mbayemo umubabaro nari mfite ikindi ibyo bintu byabaga mu mubiri wanjye bimwe ngiye harije nageze ntekereza yuko nta rugingo rw'imbere muri ngiye rusigaye ari ruzima icyo gihe rero numvaga nta umubiri wanjye utakwihanganira wenda kuba wanatwita ku buryo harinda nageze nkajya nikanga buri mwanya ishobora kuvamo ubwo rero ndetse n'ubugenge bw'Imana ku bantu bayo nibifite ukuntu igoronzura ibintu bijya biba kandi bikarangira n'ukuri narabyaye mfite abana bane pe uwo yarapfuye kuko we yavutse ari umwana umeze nabi uwo mwana iyo mugezeho mutindaho kuko iyo nibutse ibihe bye biramba uwo wa gatatu yego niwe nagize siyakina najya njya kwa muganga twaca muri ekogarafi bakabona sibabone umutwe sibabone iki ari ikintu gihambiriye gutya gusa kuri finali nza kuna mubyara ndamubyara mubyarira i Masaka ariko mubyara ari umwana uboshye urumva yaraboshye kuva ku birenge mu mutwe ameza atya kuko no kumubyara sinamenye ngo bigenze bite abaganga twari kumwe bashyira mu gitambaro gutya ubundi ngiye ukuntu mbyara njya kwa muganga mvuga bisanzwe n'iki ndinda mbyara nta kintu kirakwereka yuko ahari nshobora kuba ndikunda ku rwego rukabije umwana baramutwara bazingira mu gitambaro barirukanga kandi ubundi menyereye ko ni nawe mwana nabyariye mu biganza by'abaganga ubundi abandi bose baganga bakunda kuza basanga nabyaye noneho birangije baramutwara mara nk'amasaha atatu ntaramubona ariko baza guhamagara umugabo wanjye imbere mvuye aho nabyariye banjyana muri shamburantu umwana bamujyanye aho bashyira abana bavutse bafite ibibazo baza kumufata rero baramutwara bajya kumumwereka arebye ukuntu ameze araza arambaza se wabonye umwana wabyaye ndamubwira oya ajya kunsabira abaganga arababwira ati mumwereke umwana yabyaye amubone niba ari uwiyakira yiyakira ibiba byose turebe uko tubirangiza ariko yabonye umwana yabyaye baramfata banjyana aho abana bari banyereka uwanjye ndamureba
numva nyine birahinduka muri ngiye yo kubera ikintu yarameze kandi mukomo twita kwe mu mezi namubye urumva mu kwa 9 mu kwa 7 ku itariki 7 twa twashingiye mu muri umunange nkurikira bwa kabiri iryo joro rero nubundi niho papa yapfuye urumva papa apfuye kuri izo tariki twamushyinguye ku 10 hanyuma muri uko kwezi kundi nako nange mbangize nte njyaye uwo mwana kwa 9 umwana avuka afite ibyo bibazo bimeze gutyo ariko ubwo gato mbere yuko papa apfa mu kwezi kwa 6 bari baranteje baranyohereje ikintu bita amahembe sinzi niba mukizi bujya wumva abantu babivuga kikaza kigayinguranya ha kigatunguka mu mugongo icyo giye nabayikanombe by'umweru bigera muri 3 ntaka ku rwego rurenze kuburyo bari baravuze ngo ni wa mugoro uhebeba naratakaga iyo baniraga urushinge rusinziriza nakanguka ngongera ngataka baniraga urundi aho nageze ku rwego mbona ko mpfuye birangiye kuko umuntu wese wabonaga yabonaga ntazabaho kandi nari nyitwite iyo nda y'uwo mwana itarageze igihe cyo kuvuka uje wese twe dusenga tuba mu bintu byo gusenga bakaza nagira amahirwe navuga bati ihane na ibi nibi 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 kugira ngo uzajye mu ijuru nubwo buzima nabagamo nyuma baza kubwira umugabo wanjye bamusaba kuntwara kuko nta burwayi bundi babonaga baramubwira ati twara umurwayi wawe ugende utegereze niba uzi gusenga mukore mushaka uko musenga ariko kandi twebwe twabuze ikintu umugore wawe arwaye nuko bansezereye ndataha nyuma rero y'icyo gihe nibwo nagiye biza gukira bimaze gukira nibwo naje kubyara uwo mwana rero nawe mubyara ameze gutyo n'umwana wasangaga aho icyo kigozi bari baramwambiriye cyose cyanyuraga habaga imyanya ituzu urumva wenda muri biology kera twiga batubwira ama etape umwana agenda acamo kugira ngo yireme we rero icyo kigozi ko cyamuhambiraga ahantu cyafataga cyaracagamo kigacamo ugasanga niba cyafashe ku ntoki intoki hari zitariho dore yari afite ikintu cyasateye gutyo umuntu iminwa kirahuza ikindi gifata amazuru ugasanga nticyafashe hano ahantu hose cyari cyarafashe cyasigaga inyama kandi ukabona ko hari ubusembwa ya umwana rero baje kumuduha tumujyana i Kanombe yapfuye amazi ibyumweru 2 twamujyanye i Kanombe baramureba barasuzuma umwana ariko biranga aza kuza gupfa apfa ari ku cyumweru turamushyingura nagiye mbona utuntu tumwe n'utundi umwana ubwo amaze gupfa naje kugira ikibazo cyo kurwara ibibyimba mu nda kubera urumva ukuntu nari naramutwise n'iki mu kumubyara kwanjye rero yaje uko nari narakomeretse mu nda za nkovu zigenda zibyara utuntu tw'utubyimba nyine baza kugeza n'igihe cyo kumarandevu yo kujya kubagwa kwa Nyirinkwaya nza kujyayo umunsi nagiyeyo nibwo nashatse kwiyahura ubundi kuko nagiye ntekereza ibintu byinshi byagiye bimbaho mu buzima n'umugabo n'iki ariko muri icyo gihe cyose umugabo wanjye yabaga ari kumwe nanjye kuko byagezaho ngaho n'akazi basanga bamuhinduriye akazimo kugira ngo bamworohereze ajye abasha kunkurikirana no kuba hafi yanjye araza tukaba turabana niwe muntu wankurikiranaga ntabwo yanyinubye muri bya biye byose twabanyemo niwe muntu ndibuka hari amajoro yajya agafata bakamugaba ati aha nari umuntu wavura umugore wawe ntigeze anyinuba yageze ku rwego akajya mpeka mu mugongo agashyiraho ibitenge agatwikira tukambuka imisozi tukagenda ijoro ryose akongera akankatana akangarukana mu by'ukuri ndamushimira n'umugabo wanyeretse urukundo mu bushobozi yari afite kandi nta mu burwayi nagize bw'iyo myaka yose nta kintu nigeze muburana mu bushobozi yari afite ari ubwe bwite nabwo yigeze mbakure ari ubushobozi bwe yari afite nabwo yarabutanze icyo yarashoboye kuri njye yaragikoze mu minsi mike uwo mwana amaze gupfa ndwaye n'ibyo bibyimba nza kuza hano ndi bubagwe icyo gihe umutima urambwira turiya mugabo uramurushya utwana twawe dusigaye uraturushya bazaguma babeho mu buzima bubi kubera wowe ndangije nkumva umutima urambwira tagenda ujye gushaka imiti y'imbeba uyinywe nurangiza nuza ukajya kwiseta bari bugutera ibinya noneho nibamara kugutera ibinya uragendanira ko abantu ntago bazamenya ko wiyahuye uzagwa kwiseta ndabyumvira ndavuga niko ko wa mugabo ndamurushya ikamwereka nsa nk'usohotsemo gakeya nshaka gusohoka ariko nkigera mu muryango numva ikintu kimfashe gutya kiraniga nikubita hasi ndataka
abantu baraza baramagurutse abantu bizaboneye nicaye umuganga wanjye wari kunkorera baraje turagenda barantunganya nyine njye aho bagombaga kumbagira utwo tubyimba noneho ndanyije tukigagera nibwo yambaje ati Vestine karame atuzi gusenga ndamubwira yego ku buryo wasaba Imana ikinika kiguha ndamubwira ni buri munsi njye nyisaba kandi kam nibwo yambwiye arangije ambwira ati rero ndumva ntari bukubage ati ntago uyu munsi numva umutima wanjye unyemerera kukubaga ngiye kuguha imiti hanyuma ugende iyo miti uyinywe numara kuyinywa icyumweru kigashira hari kwa kane uwa kane wundi nushyika bitarameneka uzaza nkubage imiti yarayimpaye twarasohotse aragenda aranyandikira nyine angira n'inama kuko ubuzima bwanjye bwose nari nabumuganirije angira n'inama amfatira n'imiti arangije arantegera moto zingeza Kimironko nditahira ngeze mu rugo ya miti nagombaga kuyinywa iyo nayinywaga byasabaga komba nariye kuko nahita namaraga kuyinywa nkahita nduka ibintu byose kiri mu nda ubwo namara kuruka nkahita nsinzira nibura nkamara amasaha hagati ya 3-8 nsinziriye ntazahonde byansabaga rero kandi kumwe n'umuntu ubasha kunyihanganira muri byose kuko iyo nabaga nsinziriye ntago nabaga nzinga ibikorwa nibiki byasabaga kandi kumwe n'umuntu ngo rero umugabo wanjye twabaye kumwe bigera kuwa kabiri ushyira uwa kane nagombaga gusubirayo bucya mu gitondo nabyimbye ahantu hose umubiri meze nabi umugabo aravuga ati rero ntago nemera ko uri ugwa mu rugo ati biragaragara yuko ibintu bimeze nabi aho kugira ngo abantu bazamvebe ko ntakuvuje reka ngusubize kwa muganga niba arabakubaga bakubage ubwo ankirira amazi muri dushe nawe aragaruka arimo ahanagura inkweto ngo ajye gushaka amafaranga aze tujye kwa muganga rero mu gihe nari muri dushe ndimo gukaraba nibwo nunamaga mfata amazi bya bibyimba biraturika ntago nakubwira ngo bwaturikijwe n'iki icyo nzi cy'ububwimba bwaraturitse ibintu birava byabyo ndamuhamagara cyane ntaka araza arankanda arashyushya amazi arankarabya arantunganya neza nsubiza mu nzu afata ikarine yo kwa muganga ahamagara wa muganga aramubwira uko byagenze amurangira imiti agomba kungurira akama kuva icyo gihe nkira mu nda gutyo batongiye kumbaga batigeze bambaga ubwo bubyimba ni ibintu byinshi hanyuma gato ibyo birangiye na haje gupfa mabukwe mu kwezi kwa kabiri kwezi kwa kabiri mabukwe barapfuye mu kwa gatatu data bukwe nabo barapfuye ibituro byabo byombi biregeranye mu buryo bw'amanzaganya mu buryo butunguranye ku rwego utamenya ngo bigenze gute ibyo mbivuga hari igihe mu bantu badukurikira hari abantu bafite ibibazo kare byinshi umuntu akavuga ngo mbese ubu buzima nabo bamone hari urwego twageze tukajya turya ari uko abantu twabanaga bapanze uko turi buryo bakadusura hari igihe kigera ukabona inshuti n'abavandimwe ubushobozi bwabo buraranye kandi ntacyo batakoze ariko ngiye mpumuriza abantu nkababwira ngo uyu munsi turiho ntabwo ngiyewe ntago ndagera aho nifuza hari aho nifuza kugera ariko nanone uko ndi uyu munsi kuranyuze kuko sindaho nahoze ngira abantu badukurikiye ngo ntihakagira umuntu wumva ko ubuzima umuntu agihumeye ku buzima buracyahari yego ntabwo uri aho wifuza kubura ariko kandi ntabwo uri aho ntabwo uri nkaho ejo hashize waruri ahashize hari habi ndabizi neza tujye tugira ibyiringiro tugire kwizera kuko ndabyibuka yuko nyuma y'uwo mwana wapfuye 2017 naje kugira indi nda yavuye mu mwana w'umuhungu ariko kandi ni naho hantu naje kumubyara mubyara mu kwa kane kuri 13 za 2018 ama abigeze ku mu matariki y'uko kwa gatanu ubundi nako kumubyara mu kwa gatanu niho randevuye kwa muganga yari ariko sinzi Imana igira inzira zayo inda yamfashe mbere y'igihe nzarigasi bampa imiti yo kunywa ndyamye kugira ngo nibura turebe ko igihe cy'umwana cyashyika biranga nza hano polifame niho namubyariye naho bakidiscussing abatu umwana gute numva harimo utuntu tw'utubazo banjyana muri sale yo kubyariramo njyara bakiri muri ibyo basanga nabyaye ibyo rero nyuma izatariki nagombaga ahubwo kugiraho kwa muganga noneho nibwo bohereje amahembe ma arenze ya yandi arankubita aranyica mara namaze nk'iminsi nkingahe ndi kuri ubwo buribwe kandi mba ntaka cyane abaturanyi bagahurura umuntu wese unyuze akumva iyo nduru ubwo urumva nari mfite uruhinja bahita barushyira ku mata n'iki ariko iyo niyo yabaye finali kuko
muri ibyo bihe by'uwo mwana uwo nonsa 2018 mu kwezi kwa gatanu mu matariki nka 18 nibwo nakize kandi nkira nta kindi kintu kinkijije abantu amafaranga barayiriye reka ngubwire barayariye buri wese wumvishe ko umuntu arwaye hari ubashaka kukuriraho buri wese akakubwira ko yakuvura akakubwira ko yakuvura kandi mu byukuri umuntu yarwaje umuntu we nta kintu adakora kugira ngo abone ubuzima bw'umuntu we bwagaruka buryo ajya kugucika nta kintu utakoze uwazaga rero yagiraga rya akavuga ibi amafaranga agatwara ubuzima buragenda busa nk'uburangiye kubifatika reka mvuge gutyo birarangira twashakanye n'umugabo yiga ntiyabakize na n'uyu munsi yara ubu twadutekereza ko tuziga nange mba numva nshaka kuzasubira mu ishuri nkiga kuko iyo myaka yose ubushobozi bwo kwiga ntago bwari kuboneka ibintu icyo ikitwaga icyo umuntu afite cyose cyarahagendeye ubundi ibi bintu iyo bibaye ushiguka nta kintu ufite ushiguka usembera ushiguka nta terambere ufite ariko ndababwiza ukuri 2018 mu kwezi kwa gatanu naje kugirirwa umugisha n'Imana impuza n'umuntu w'umupapa araza nawe yari umunyagisenyi aza kuza kuba muri izo ncezi wacu niwe muntu wabashije gufata igihe cye n'abagenzi banjye n'inshuti zanjye bo turirimbana bambaho baransengera ku rwego rukomeye umunsi umwe rero biba finale ndakira wambaza ngo wakize ute ya uwo mugabo yaransengiye mu byukuri na n'uyu munsi ndamushimira kuko ntajya bakure yanjye ubuzima bwanjye njya mubwirana nkamubwira n'Imana yakunyuzemo irahambaye imbaraga zayo muri wowe zirakomeye bivuga ngo rero muri makeya ubuzima bwanjye bwabayemo ibyo bibazo bikomeye urumva habayemo crise economique habayemo kuba kure y'imiryango habayemo gutakarizamo abantu mbese hagiye habamo ibintu bitandukanye ariko nyuma y'icyo kintu cyo gufata umwanya kansengera nabo bagenzi banjye bandi b'inshuti zanjye narakize ubu ndi umubyeyi muzima ya ndi muzima mfite abo bana ndubatse ikintu njya nshima Imana muri ubu buzima bwanjye ingorane twagiye duhuramo nazo ntago umugabo yigeze anyinuba ntiyantaye ndanamushimira cyane yambaye hafi kandi na n'uyu munsi niwe muntu nkigikira kama courage azi intege nke zanjye azi nyinshi zanjye azi yo nishimye azi yo mbabaye bivuga ngo ubuzima bwanjye arabuzi cyane nange rero ku rwanjye ruhande wenda turimo twerekeza ku musozo ndamushimira kuko ibiganiro nkora byinshi arabibona aho ndi hose ndabimubwira ndamushimira ko atigeze antererana nkabambwira abanyarwanda badukurikiye abato cyangwa abakuru abumva ko ibi bintu bibaho cyangwa ababinyuramo n'ubundi buzima njye iyo ni parti yanjye wowe ushobora kuba uri mu bindi bikugoye bitari nk'ibyanjye ariko ndakubwira ngo komera kandi wihangane Imana ibasha kurangiza byose hari igihe dukura dufite deste dufite ahantu tuzagera twumva ko dushaka kuzagera wenda mu buzima mo hagati akabamo ibintu byo kugenda uhura n'utuntu tw'amakora rosi ugenda ubona ko target yawe ugende igira ibibazo ariko ndababwiza ukuri uyu munsi mfite ibyiringiro by'uko ibyo nifuza nzabigeraho icyambere ndi muzima nibazaga umuntu muzima mu mubiri uko ameze nta hantu mfite ubumuga munda yanjye ni hazima ikintu cyose ndakirya amaraso yanjye ni mazima amagufwa yanjye ni mazima ntibigeze bambaga ntibigeze bagira gute inyama z'umubiri wanjye ni nzima umutwe wanjye ni muzima ibintu byose byambayeho byararangiye uyu munsi ndashima Imana ko ndi muzima kandi nkaba narabonyemo n'urubyaro ya urumva icyo gihe natakajemo akazi umugabo aza gutakaza makaza umushomeri igihe kinini ariko ndashimira Imana yuko ubu buzima buragenda bugaruka gake gakeya mfite ibyiringiro by'uko ayo mashuri nshaka Imana niyitanga byose nigena nakuze numva nzaba umunyamakuru cyangwa se nkaba umuganga ibyo bintu bibiri narabikundaga kuko nafashe umwanzuro njya kwiga lettre nshaka kuziga université nkigamo itangazamakuru bigeze aho mbonye ibintu nahuraga nabyo mu mafamiye by'urwanda ndavuga ariko reka ngende nige bioshimi mitamindura njya muri bioshimi numva ngomba kuziga medicine ariko kubw'amahirwe makeya sinabasha kubigeraho ariko mu byukuri mu bigaragara mfite ibyiringiro Imana nitanga uburyo igatanga ubushobozi amashuri tuzayiga umugabo aziga nanjye nziga tuzabaho neza burya haguma amagara kandi amagana byagiye ibintu ushobora kuba bihari ariko nta buzima ariko iyo ugifite ubuzima ibintu nabyo urabishaka bikaboneka bantu mudukurikiye rero nta yindi nsinzi nabonye nta wundi muti nabonye Imana iyi niyo ndimo mvuga gukomera kwayo
Imana yanyigishije kudoda muri ubwo buzima ntago nigeze njya mu ishuri ryo kwiga kudoda ariko maze gukira ubushomeri bwaraje muri ugo mugaba burakazi guhera 2020 yongeye kubona ikiraka muri no minsi ndashimira Imana muri ubwo buzima twawe mari we nange nta ukora ngiyewe namenye kudoda nkajya ndyama nkarota umuntu akaza akanyigisha mu nzu sibyo hari umuntu wabigira akavuga ngo iyo ni imitwe uyu munsi nicaye ndoda birantunze ntawe nsaba amavuta nawe nsaba isukari nawe nsaba ibiryo by'abana ndashimira Imana ko igenda itanga iyo bimwe byanze igira inzira icisha mfite ibyiringiro rero uyu munsi ndimo gukora umuziki ninje mu Rwanda rw'abahanzi kazi nakuze nkunda kuririmba nabo tuziranye cyane babinziho mu bukwe nisohorera abageni muri eglise ndirimba bisanzwe mu makorali cyangwa se ku giti cyanjye ariko ndashimira Imana nshimira n'abashuti banjye bazankurikira barimo kugerageza kugenda bamfasha kugira ngo impano yanjye izamuke hari indirimbo ziri muri studio zirimo gukorwa mu minsi mike baraza kuzazibona ndabashimira cyane Imana ibaho umugisha ndi muzima abantu mufite ibazo mukomere mwumve yuko Imana igirangiza byose ariko kandi bajye bajya no kwivuza barebe hari igihe umuntu yumva ikintu akumva ntiyajya kwa muganga bajye bagenda hose barebe icyo nzi cy'isaha Imana yigeze nayirakora rero narangiza mbashimira Precision TV ndabashimira abo twabanye kuri kamera ndabashimira Karen mwakoze cyane kumpamagara mukampa uyu mwanya uwiteka baho umugisha ni mukomere Imana yacira hari kandi irashoboye murakoze cyane nyemerera ngo ushimire cyane urakoze cyane warakoze kwihangana warakoze gukomera nshimira no mugabo wakubaye hafi aho bitamenyerewe cyane arabizi ni rudasumbwa arabizi kwisi yose arabizi ko mukunda arabizi ko mwubaha njya nsenga Imana mu isengesho nsenga ndayibwira ni Imana uzagororera umugabo wanjye utitaye uko ndu umugore we nzabona kubihembo kungururana uzamuha ariko uzamugirire neza kubwineza yangirire nta wundi muntu wese wari kuyingirira nta wundi muntu wese iyo mbonye akantu gakomye kuko experience y'imyaka 12 mu rugo hari ingo nyinshi ngenda mbona zigenda zitsengwa n'utuntu duto kumva abantu baryanye ariko kare uyu mwanya twicaye ndamutangira ubuhamya ntabwo arambwira nabi nta iyo nababaye amenye kimbabaje ni umugabo mwiza reka mbisorezaho Imana ijye mumpera umugisha murakoze cyane yego murakoze cyane mwese mwadukurikiraga twumvaga ubuhamya ndetse n'urugendo rutoroshye rwa Mama Queen cyangwa se Vestine ni kuri Precision TV tubageza ubuhamya bugiye butandukanye ndetse tunababwira ngo mukomere aho muri hose natangiye mbivuga mvuga ni ubuzima ntibworoshye hari igihe bijya bigorana hari igihe bitagenda neza hari igihe bigira bikagorana ngira ngo yakomeje kubivugaho na Bibiliya yemera ko habaho iminsi mibi rero niba uyirimo iyo minsi mibi ihangane komera komeza urugamba rurakomeye imihigo irakomeye kandi irakomeje niko bimeze ya niba ufite ikintu wadusangiza ari ufite ubuhamya bwafasha benshi watwandike ku mbuga nkoranyambaga zacu ni Precision TV kuri Instagram Twitter Facebook n'ahandi hose cyangwa se mukaduhamagara kuri numero muri bubone hasi kuri commentaire asigaye dukomeze dukurikirane Precision TV tunakora subscribe like ndetse na share.